Hello everybody, ni umuhungu wanyu arimo n'umutoza miri imbere ndetse n'umurimbyi wagize umwuga nk'uko twabivuze ubushize. Uyu munsi ngiye kubereka ukuntu warimba nyuguti ya A mu gihe uri kuririmba. Icya mbere rero turaheraho turihuta, ari video ni ukufungura umunwa. Niba utarebye video ubushize, nawe ushishikariza kujya kureba kugira ngo usobanukirwe ibijyanye byose no gufungura umunwa, dukomeze kuri isomo urimo neza nawe. Icya mbere ni ugufungura umunwa. Tukaba tuje ariko rero mbere yuko dutangira kuvuga ku warimye inyuguti ya A, hari mfite ijambo ry'ibanze. Imyitozo dukora abaririmbyi ni imyitozo imeze isa nk'icyo nakwita ububwa, cyangwa se imyitozo abantu bakeka ko abantu babona ko umuntu mukuru ataba ari gukora, ariko unyizere, imyitozo irakora, niyo ituma umuririmbyi w'umuririmbyi, niyo ifasha umuntu w'umuririmbyi. Ubwo n'ubuzi icyo ushaka, nta muntu uzaguca intege kuko abenshi baducina igihe dukora imyitozo nk'iyi ngiyi, kuko abenshi baraduseka cyane cyane. Niba rero uzi icyo ushaka, ntabwo ukwiye kugira isoni zo gukora imyitozo yo gukora ikintu uzi inzira ushaka kugeraho, ikintu ushaka kugeraho. Ikintu cya mbere turakora rero ni kugira tugiye kubanza twimase kugira ngo utaza kugira ikibazo, turimase hano kugira ngo tubashe gufungura umunwa bitworoheye, nta ngufu dushyizemo. Hekenya amenyo, amajigo abyimbe, hanyuma wakande wabyiringire uhamase. Numva ugire utangire no kugira gutya nk'iminota nk'ibiri, uraba umaze kumera neza. Njye mba nabikoze, mba mbyuka mikora n'icyo ngomba gukora, kuko umuririmbyi agomba guhora yiteguye ku buryo iyo bakubaje ngo ubaye kubwiye ngo uririmba utagira ngo no, ugomba kuba wabyutse wakora imyitozo kugira ngo umuntu ntabwo uririmbe urimba utabanje wajijinganya. Hanyuma rero icyo dukora ni ugufungura umunwa. Iyo ufunguye umunwa, ururimi rushyira inyuma y'amenyo, hanyuma ukavuga ga. Nzakora utuvideo twerekana ibice bya buri ijwi rya buri muntu naho yakabaye akorera imyitozo, kuko ntabwo twese tunganya ijwi. Reka dukoresha umwitozo urushye. Ga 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 ga. Ubu ni umwitozo waba ukoresheje, ukazajya wigira hejuru ga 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 ga. Nibyo byagufasha, ariko icy'ingenzi ni umwitozo kugira ngo tumenyere ani ga. Ugushyirwe kumanura umunwa, gufungura umunwa, ugashyira ururimi inyuma y'amenyo, ukavuga ga ga da. Wajya ukora buri munsi nk'uko ubundi abaririmbyi siporo yacu ni ukuririmba. Tugomba rero ikintu dukora twe ni ijwi. Ijwi rero tugomba nk'ukuntu umukinnyi agomba kugenda akagorora umubiri buri munsi, twe tugomba guhora tugorora ijwi. Ni ukuvuga ko wakabaye ukora egisesisi, ukora imyitozo yo kuririmba buri munsi kugira ngo ugire uko umuntu amanura umutwe ntawukoze ku ivi, ariko bikazajya yashize nk'ibyumweru bitatu abikozaho. Nawe ni ko wajya ukora buri munsi imyitozo zo asha nk'icyumweru, ibyumweru bibiri, ibyumweru bitatu, ubwo utangiye kumenyera bisigaye byikora. Unashishikariza gukora imyitozo. Hanyuma rero ureba ukuntu umuntu aririmba, urebe aho bihuriye n'inyuguti imaze kubereka. Ga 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 amazing grace, how sweet the sound that saved. Urabona ko ga ga amaze, urabona ko ari kimwe. Ukuntu dufungura tuvuga ga ga amazing grace, urabona ko ari kimwe. So murakoze rero gukurikirana isomo ry'uyu munsi, nawe ubutaha ku nyuguti yindi tuzakurikiza nyuguti ya E. Murakoze rero, Imana y'umugisha. Icyo nahibutsa ni ukana subscribe kuri channel yanjye Raymond Music, no gukanda like kuri page yanjye ya Facebook, no kujya wibuka kuyisura kuko nzakiraho ibintu akenshi cyane, ndetse no kuba waba ufite ikibazo ukanyandikira kuri nimero yanjye ya WhatsApp, cyangwa se ukamuhamagara kuri phone 0788 4597. Murakoze rero, Imana y'umugisha, ciao.